Ndabasuje mwese aho muherereye abakunzi b'urubuga inguri. Aho muri hose ndizera yuko mumeze neza kandi nibyo duhora tubifuriza. Mbahaye ikaze rero muri iki kiganiro aho ntari njyenyine. Uyu munsi mfite umutumirwa ugiye kutwibwira ndetse noneho tukanaboneraho kugira ngo tugende tubabwira ikiganiro muri rusange tugiye kuganira. Kubera yuko uyu mutumirwa wacu muri umukundi kuko yatwemereye kutuganiriza numva biranejeje kubera yuko ni ibintu dukunda kandi twifuza yuko twese tubasha kugira. Agiye kutuganiriza iki rero? Agiye kutubwira uburyo yatakaje ibiro. Ari butubwire nuko bingana. Atubwire n'urugendo byamutwaye kugira ngo atakaze ibyo biro. Reka rero tumuha akanya atwibwire tubonereho no kugira ngo tuze kumubaza ibibazo bitandukanye byose ndaza kubibabariza hanyuma mushira amatsiko. Uwabikoze ku rubuga iyungure. Kanguha akanya utwibwire wibwire abakunzi b'urubuga iyungure hanyuma tuganire bakumenye bakoze. Murakoze kunyakira. Nitwa GWIZA Sylvie, nkaba ndi umubyeyi w'abana babiri. Umukuru ari afite 5, undi afite 3. Ndashima Imana. Rero nishimiye kubana namwe uyu munsi. Siviero wakoze cyane. Reka ntangire nkushimira yuko wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Ahangaha tujya tuganira ibiganiro bijyanye no gutakaza ibiro. Ariko iyo umuntu yabitakaje biba byiza kugira ngo abagandi ibintu azi, abaganira urugendo yanyuzemo, niyo mpamvu ki twifuje kugira ngo utuganirize. Umuntu yakwibaza ngo watakaje ibiro bingahe, wanganaga gute, wari ufite ibiro bingahe, wabitakaje bingahe, wabitakaje mu gihe kingana gute? Murakoze. Nari ufite ibiro 78. Mbona ubu ngubu mfite 64. Ariko target yanjye ni ukubo nibura ngeze 65 nibura. Ariko ubu numva meze neza kuko nkiri munini nyine numvaga nta mahoro, ikintu cyose nkoze nkahagira. Rero urugendo rwo kuba umumama ni runini, turonsa. Ni byiza ko umubyeyi yonsa amashereka ari healthy, afite intungamubiri. Ko hari igihe usanga bamwe bavuga ati reka tunywe amazi, ako ninywa amazi nonsa yonyine, nzaonsa amazi gusa. Rero ni byiza ko n'umwana uba wonsa umuha intungamubiri. Ariko nyine kubera ya recuperation umwana aba yonka, nawe fata ucyunywa, bituma byanga bikunda ibiro biriyongera nk'umumama nk'umubyeyi. Ariko hari aho njye nageze nkumva ntago nkabona njya ku kazi iniforme ntizikinkwira. Cya kabiri nkawushiduka, nza gushiduka amashati nambara hejuru wenda cyangwa ipantaro cyangwa ijipo n'amashati cyangwa amakanzu nambaraga ntwite. Numva ni igikomere, ndavuga se ni gute igihe cyose nza mu gihe ntwite nari nambaye mariniyeri, n'ubu narabyaye nambaye mariniyeri kandi umwana yaracutse imyaka ibiri. Umwana imaze kugira imyaka ibiri ubushobora cyangwa umwaka umwe ushobora gukora niyo marche kugira ngo basi ugarure n'imbaraga na form. Ndavuga rero nti ibi bintu si byo, hajya mu bukwe nateramo agakanzu wapi, igicece kimwe bibiri bitatu. Ndavuga rero ubu si ubuzima gusa, turaganira n'umutware twese turavuga ati 2020 tugomba kugabanya ibiro kuko nyine nawe kuri we yabonaga wenda nariyongereye cyane akurikije uko yarananganaga. Ariko ndavuga nti kabisa 2020 tugomba gukora target tukagabanya ibiro mu rugo. Rero mbonye tugiye muri lockdown ya COVID numva byashyaka riragarutse. Ndavuga ko tugize opportunity yo gukorera mu rugo. Kera nkiri umukobwa nakundaga sport, ariko mbyaye bisa nk'ibishira biragabanuka. Ndavuga ndamaze kwangirika. Ndavuga rero iki ni igihe cyo kongera nisubize icyubahiro, nongere nikunde. Buriya rero iyo uri umumama nyine urumva kubera responsabilite ziriyongera,
hari gihe akenshi twiha excuse yuko nta mwanya wa sport kwera kuva ku kazi unaniwe ureba inshingano zo mu rugo biba bisaba rero ko wishakira nawe akanya kawe ukongera ukikunda ukongera ukiyitaho ukongera ukambara ka kenda keza wari warabitse nuko nanjye nafashe initiative ndavuga ngo reka iyi lockdown nyibyaza umusaruro wow abandi muri lockdown barabyibushye ahubwo cyane iyo byariyongereye aho ngaho nabonera kubivuga ko turi hari ama groupe y'aba mama umuntu abafite mwiyunguranaho cyangwa musengana twaratetse ama crepe amandazi ariko ukavuga se ko mbirya sinsohoke noneho nzasohoka meze nte kandi ko tutazi igihe tuzasohokera rero numva ndavuga pe nshobora gutekera abana sinagira ntago nakanga kubakorera kuko ni byiza ko n'umubyeyi abakorera utwo tuntu yubaha iyo affection ariko nanone nkatwe uko dukura dukeneye kumenya indyo turya dukeneye kumenya ibyo tunywa kuko akenshi usanga nko muri Kigali hari nk'umuntu ushobora kuvuga ati ah nari ibijumba kera nariya ku kawunga imyumbati ntabwo nshobora kongera kubirya kubera iki ah ibyo ni ibyo abantu barushye rero ndavuga nti nta mpamvu ngomba kumenya noneho ibintu ndya kuko nta wamenya wenda ubuzima kuko uko ibyo turya kenshi dusanga indwara nyinshi ziva mu bintu tuba twariye tuba twanyweye ikindi n'ubuzima bwo muri Afrika ubona busa nk'ubugoranye usanga twirira mu ngo nyinshi ugasanga nk'abantu b'i Kigali bariye saa yine z'ijo kandi uganire n'abantu bize ibintu by'imirire usanga nibura saa mbiri z'ijoro wakerewe wakagombye kwarangije kurya umuntu rero yakwibaza ngo ufashe icyemezo cyo kugabanya ibiro wakoze iki wahereye he ese wari ufite target yo kuvuga ngo nshaka gukuraho ibi ngibi kuko urebye ibyo wari ufite 78 ukaba ugeze kuri 62 ni ukuvuga ngo ubwo ngubwo umaze gutakaza ibiro hafi 14 muri ibyo biro 14 ufite na target yo kongera kubimanura ubwo ni 15 uzataka nshobora gutaha ubuntu ndi ku maintaininga ndamutse nongere ntago narenza kimwe nibura 65 none rero wakoze iki wahereye he byagenze gute ikintu cya mbere natekereje nasanze ntago ushobora kubyibuha utariye hari umuntu ukubwira ngo ushanga ni umutima mwiza nigirira ngo niko navutse pe hari abantu bagira ama hormone cyangwa mu bavuka mu miryango bagira babyibuha ako ukurikije uko wanganaga ukiri umukobwa ukiri hari ukuntu wanganaga ariko target yawe ye kuba uko njyewe ngana cyangwa ibiro byo ibyo Sylvie nkanjye nakuyeho target yawe ukureho ibiro bituma na wumva uri comfortable wumva umerewe neza uguwe neza nicyo kintu cya mbere ngiye kintu nahereyeho naratekereje nsanga uko byagenda kose ikintu cya mbere ngomba guhindura imirire nyuma yo guhindura imirire nkahindura amasaha yo kuri ndiraho sin nkore grignotage cyangwa kuryagagura nibaragahise kukaza ukuntu ugerayo mu gitondo kubera uvuye mu rugo wiruka capati yahita ati nanjye mumpe imbuto zahita mumpe saa sita ikagera utashonje wenda ukagenda ukarya ariko ntibigire icyo bimara kubera icyo washyizemo ibyo bifarini byinshi nta mwanya uri bubone wo gukora iyo siporo rero ikintu cya mbere nabanje gutekereza ni siporo nako ni imirire guhindura imirire n'amasaha yo kurya nkamenya ese ni iki cyamfasha mu bintu byo kurya muri iyo mirire ndavuga nti ngomba kwekilibra ibiryo ndya hari nk'abantu bakora ama regime numvaga kera bavuga ngo bakoze bakora ngo nka ama regime y'amashu ako yayirangiza ukabona yakecuye mu maso habari izindi ntungamubiri umubiri we uratetema kubera iki niba hari yumva ishu yonyine nta regime mu byo warekipera mu byo biro watakaje
nta mboga zirimo nta proteine zirimo nta rero ugasanga umubiri urakobanye nsanga nza gusanga iki nziko sport ikora ibintu byose ndavuga nti wahindura imirire nkongeraho ka sport nibura ka 30 minutes ku munsi ntibyamfasha kuko numvaga ni njyewe ni maze kwiyanga hari ukuntu ujya muri douche uri umumama wisiga uvuye muri douche wakireba kareba ikintu hano ukareba ukuguru cyangwa uri gukora uturimo two mu rugo ukashiduka ndeye no gutorosha ukumva uhise wahagira nta mbaraga nta energy umubiri nkavuga se ko ntangiye kwahagira nta myaka 40 nduzuza ubwo nzayigeza ameze ne ndavuga rero ngomba gufata icyemezo cy'ubuzima bwanjye ikindi nkurikije research nakoze nsoma cyangwa iki nabonye ko uko umuntu akura hari ibintu agenda areka kugira ngo yuzuze cyangwa abashe kuramba kuko tuzi ko kubaho ni Imana ibitanga ariko nanone Imana yaduhaye imibiri yacu kandi nk'umukristo ijambo riratubwira ngo imibiri yacu nizo ngingo za Kristo niba rero imibiri yacu ari ingingo za Kristo ntabwo tugomba kwifata uko twiboneye ngo nkuhe ibyo ubonye byose bivuga ngo ningera n'imbere y'Imana izambaza rwa rusengero rw'Imana yampaye ya ngoro y'Imana dufite ese twayifashe gute hari igihe twumva ari ibintu ndiho ngomba kwihahira icyo nshaka n'icyo nshaka n'icyo nshaka ariko ugasanga muri ubwo buntu twagiriwe bwo kuba tukiriho twe kwiyangiza tugerageze dukore icyo Imana yadusigiye tugikore tugishyire mu bikorwa tuvuge ngo Sylvie munsi wawe duhe ishusho y'umunsi wawe tuvuge mu uru rugendo umunsi wawe uteye gute utangiye kurya ryari sasituriye ryari nimugoroba uriye rya mbese uduhe umunsi wawe ukuteye ubwo nta nyine ukuntu byatangiye urumva ko umuntu afite abana bato urazinduka nta byo kuryamira kugira ngo umuntu azaryamira bakuze ariko kubera ko bazinduka nawe biguha motivasiyo yo kubyuka kugira ngo urebe ko baramutse neza niba hari aho mukingura agakingura niba hari ukareba ko breakfast yabo iri tayari imeze neza njyewe nyine mu gitondo iyo mbyutse nshima Imana nk'umuntu ushima nyine turiho ku bwayo ntabwo turiho ku bwacu narangiza nka saa 12 nk'iyo minsi ya lockdown wenda ariyo naheraho kuko niyo iri targeted cyane narabyukaga nkasenga nyine nkashima Imana namara gusenga hari igihe nasibyukaga na saa 11 nkasengera muri nibature yarangira nkahita ntangira siporo ariko mu gitondo biba byiza iyo ubyutse ukanywa ya mazi kuko umubiri uba wadegaje n'iki amazi ya mu gitondo agira umumaro mwinshi hari nk'abantu bakubwira ngo ngo ngiye amazi nkura nayo niborose ngo bintu by'amazi ngo rwose muba muvuga ariko kuvura umumama kuvura umukobwa ni byiza ko ukunda amazi kuko batubwira ko mu bigize amaraso yacu amazi niyo menshi rero biba byiza ko amazi uyafata kuko ushobora kugira indwara ituma noneho bagushyira ku kabido k'ilitiro 5 ugasanga kuyanywa uri kuyanywa nk'igihano ako naje gusanga gukunda amazi si ukuyagotomera nywa buhoro buhoro usomaho urekera kuko nakuriya kugotomera bituma inda zacu zigonfa ngo ni ukurya amazi niko numvise babivuga hari abantu rero bakunda kugotomera ati njyewe nkura ku munwa amazi litiro 2 ariko hari ikindi kintu yibageza ko na yanda dushaka kugabanya nk'abamama nanone nugotomera ibintu byose nanone yanda kusubirayo bizagorana ni byiza rero ukibyuka unywa amazi nibura ibirahure 2 ubundi nkatangira siporo ariko hari andi mazi ateretse hariya nkakora siporo nakoraga siporo bita insanity workout cyangwa indi yitwa T25 iyo insanity imara iminota 30
ifite ibice bitatu echauffement ikagira nka cardio cyangwa gukora total body nyuma ukaba wakora ntuza stretching zaramfashije cyane urumva ko twari no mu rugo sinajyaga no muri miriwari noneho ngo ntirebe ngiye nabonye resulta ndikanga urumva nara gusa sasa nkumva nkakora narangiza mu gitondo iminsi ya mbere nafashe nk'ibyumweru bibiri nakoraga icyo bita intermittent fasting mu gitondo nkanywa ayo mazi na sport saa sita ariko nkarya ibiryo bire equilibre saa sita wenda bitewe n'akazi nagize saa saba ntizirenze ntariye saa sita nkarya birimo intungamubiri nyine amafu by'amafufu proteine n'imboga nka regime nkarya mushroom ibikomeza imbaraga kawunga ibijumba umwumbati ibintu ku buryo saa sita siniyimaga hari n'igihe n'amateke narayaryaga n'ubu ariko ndayarya urumva rero ibintu saa sita tuba dukeneye kurya ibintu biduha imbaraga kugira ngo tubashe no gukora umubiri ubashe gukora noneho nijoro mfata tageti ko saa mbiri zizajya zigera narangije kurya saa mbiri rero nibura nkabwira umukozi nibura wihangane saa moya wakerewe aribwo uba wagejeje ibiryo ku meza nkarya nkagira n'umwanya wo kudijera ku buryo nza kuryama zafekira mu nda rwose nta kibazo ni ukuvuga ngo kuva saa sita kugeza ayo masaha moya ugiye kurira nta kindi kintu wafata narafata surutu hari ji yamfashije ikora detoxine mu mubiri ji ya anana ikamuye na watermelon na beterave nta sukari nongeyemo nta n'amazi nshyizemo kuko watermelon niyo ubwayo igira amazi menshi beterave nayo ifite intungamubiri nyinshi mu kuyungura amaraso hamwe na anana ku buryo nabifataga niyo nabaga amaze gukora nk'uko siporo ya intermittent fasting nashoboraga gufata ikirahure cyangwa amaze kurya nkaba apres 30 minutes yo kurya nashobora kuyifata nabwo cyangwa hagati nyuma nashobora kunywa amazi cyangwa nkayifata nayo niyo nakoresheje cyane icyo gihe kandi nkumva afite imbaraga ariko midi nararyaga nkibaza ibiryo nshyize ko izari niba ndi bubimare namara kubishyira mu nda nkumva ni nko kujugunya mu mwobo kubera kaga siporo wakoze ibyo rero umaze kubikora ni ukuvuga ngo watakaje ibiro wifuza ubwo turi muri lockdown ya 2020 yatangiye mu kwa gatatu yego hanyuma wakomerejeho ni ukuvuga ngo ibyo biro byose watangiye kubita muri 2020 mu kwa gatatu hanyuma ni ukuvuga byageze kuri ibyo biro cumi na bingahe ryari byagutwaye igihe kinini byatwaye igihe gito kugira ngo utangire gustabiliza byatwaye igihe kingana gute impamvu iki ndimo kubibaza ni uko usanga dushaka guta ibiro hari amarejime bavuga ngo tibiro birindwi mu cyumweru tibiro bingahe cumi na dore cumi mu kwezi kumwe biradufasha abakunzi bayungure kugira ngo bumve prosesi byagutwaye kugira ngo ibyo biro bibe byatakara ikindi kintu ntibagiwe kubabwira nabanje ndeba njya kuri iyi farumasi continental kisiment bafite umunzani ureba ibiro sirikirasiyo y'amaraso grace ufite mu mubiri ndipimisha hari n'ahandi bafite iyo minzani dushobora kwegera no kwa muganga cyangwa he mbona ko ibiro uburebure ni sawa ibiro ariko grace hariho ikibazo fatira ni nyinshi cyane nkora tageti yuko nibura buri kwezi ndabanza ndipimisha mbere yuko ntangira siporo noneho nyuma y'ukwezi nkasubirayo kugira ngo bandebere se fati imeze ati birimo biraza rero ndavuga nti iki kintu ko hari umuntu w'inshuti yanjye wari usanzwe akoresha ibintu bya koci ndanamushimira cyane Mr. Frank niwe yajyaga ambwira ati kudasubira muri fitinesi bimeze bite nkamukwepa nkagira gute ariko
yambazaga ko kare zirita gusa nikoresha ariko nkamufotorera aga print out ka machine ati ntureba ati courage nawe ari mu bantu ba motivé ambwira ati courage kabisa shyiramo akabaraga ubwo nabikoze nk'inshuro nk'eshatu urumva henye inshuro ya mbere ya kabiri urumva ya mbere ngiye gutangira maze ukwezi nkareba koko ese ibyo ndi gukora biri gutanga umusaruro ariko na ninjoro nkarya ibintu byoroheje muri target y'ibiryo nabaye nkagaritse brown bread nako white bread ndavuga nti ko ndi umuntu ukundira patisserie rwose iryoshye na kugira ngo nje ikintu kiri patisserie kibishye nabyihorera ndavuga rero kuko mfite target y'ikintu ushaka kugeraho ndashaka kugabanya nibura yego nje mbirya ariko uko ukurya igifu kirakweduka ndavuga rero byanga bikunda ikintu giye gukora niki nuko menya ibintu nje ninjoro nkarya nkako kavange k'igitoki harimo epinari karoti amapuaro poivro nk'ibyo batekeye aba ako tukarya ibintu byoroheje kuko hari abamama usanga nitwe nyine mutima w'urugo ariko ibiryo turya ninjoro gasanga kuri repa ya ninjoro hariho ama spaghetti hariho ifiriti hariho inyama cyagifu kirananirwa kubisya ugasanga rero bigize nabyo biratwangisha kubera iki twitwa ko twize ariko tugomba no kujijuka muri ibyo bintu tugerageze tubalance ibiryo ariko ikindi kintu numvishe cyadufasha nyine nk'abamama tubanze twiyungure mu mitekerereze niba dushaka kubaho neza niba dushaka kuramba tunabalance n'ibiryo turya nibura ninjoro urya ibintu byoroheje igifu kitarara kigongana nabyo niba ubishoboye nk'iyo minsi ayo mezi narya nk'iyo mvange ariko nanone inda ntuyipakire ngo wumve ufigije udahumekera tuyatora ngumekera mukwa nukuvuga byagutwaye nk'igihe kingana gute ugereranyije amezi abiri umaze gutakaza ibyo biro byose kuko ahantu nabipimiye nari mfite uranzi nkiri umukobwa nari muto hasi ya hano na hari amapantaro y'amajinsi nari mfite meza cyane imyenda yindi ndayitanga ako amajinsi nkumva ndayakunze ndavuga basi reka nte kuyaha abantu ntazi reka nyabikira umunese wanjye ndavuga azakura ako jinsi nta hantu izajya kuko inikarite ariko nibura azayambara kugira ngo nyihe kuko nazikundaga ndazibika ari ebyiri noneho sinzi ukuntu muri lockdown navuze ariko ko mbona naho ari akashanjuma kambayeho ndi muri miriwari ntiwakambara nzamuye za jinsi ndafunga kandi ntizarengaga ndavuga mana ibi bintu burya birakora ntabwo nanjye ubwanjye naritangariye niho nahise mbona ko siporo ikomeye ifite umumaro mwinshi memusi hari nk'uvuga ngo nta mwanya ariko mu buzima ntiwabura 30 minute ntiwabura 25 minute zimara kuri telefone murumva rero yuko ibyo bintu bishoboka nimba Sylvie yarabishoboye ni ukuvuga ngo nawe wabishobora kandi isufi yuko ubifataho icyemezo ukamenya icyo wakora noneho rero reka tubaze Sylvie ese wumva ni nk'iki cyakugoye wavuze ku mugati wavuze kuri patisserie yego ariko niyo minota 30 kugira ngo ube consistent uyikore wowe wumva ari nk'igiki cyakugoye muri uru rugendo wumva rwose ukavuga uti ibitotsi cyangwa se ni ikindi kihe cyaba cyarakugoye wumva rwose ari sacrifice wakoze sacrifice ya mbere nyine urumva ihera ku mirire kubera nyine igifu uba waragikweduye kukigabanyaho gatoya yaba ari ikibazo hariho umuntu ushobora kuvuga ngo ariko ngo mwicisha inzara oya kuko regime ufata wenda cyangwa icyo wakora cyose regime ni ukuticisha inzara rero ikintu navuga cyangoye
cyambere ni mu mirire nyine ukavuga ati koko ntebye agakeke karoyale ntebye umugati ukuntu uryoha wa mu gitondo pizza iki ariko ukavuga ngo ko mfite icyo nshaka kugeraho ngomba kamem kukigeraho kuko mu buzima ikintu cyose gisaba sacrifice ikintu cyose gisaba ko wigomwa kugira ngo kigereho rero ni muri iyo mpamvu naye navuze ngo akora kandi kantu nibwiye hari ukuntu wo wiganiriza ndavuga ngo indi ndushe ubwenge indushe imbaraga ni gutinda yanjye integeka nkuko dusenga nyine ukibaza ati harya imana yaduhaye ubushobozi bwo gutegeka ibintu byose byo ku isi inda yanjye nanire kuyitegeka numva ndayirakariye ndavuga rero inda ngomba kuyifatira icyemezo nayo nkayitegeka kuko byose bipfira mu mutwe ibyo ngibyo ni byiza turaza kugenda tubereka amafoto uko yanganaga nuko muri buze kumubona angana ahangaha noneho kubera iki se ibyo bintu byagutwaye amezi abiri kugira ngo ubashe gutakaza ibiro kubera iki bitagaruka kuko usanga kenshi tubasha gutakaza ibiro bikagenda ariko noneho nyuma y'iminsi ngahe ukongera ukabona wabaye wa wundi ukora iki kugira ngo utabasha kongera kuba Sylvie ungana nka kwa kundi ku ifoto turi bubone urumva ikintu cya mbere ni discipline mu mirire kwiha ya masaha yo kurya ukirinda na grignotage hari gihe uburi gukora cyangwa urushye kumva ushaka kurya kantu kumva gasukari kagushize mu mubiri ariko uhita ugomba gutekereza ibintu ugiye kurya hari gihe ushaka stress kweri ibintu aho hantu rero niho dutsindirwa nk'abamama urumva urasonza hari utumiza ikibenye hari utumiza igicapati icyayi kandi ni saa tanu amasaha ya saa sita agiye kujya saa sita wabaye tugiye kurya nk'ushaka ndumva amazi saa cyenda inzara ikaba iragukubise ukongera ugatumiza nka spesiyare cyangwa iki rero ibyo byose nibyo bituma wumva ya disipurine yo kutarira igihe niyo ituma bya biro wakuyeho byongera bikazaho niba ukumbuye ka piza karye usohoke hanze mujye ku karere cyangwa gatumize mu rugo ibintu byose byaroroshye service delivery zaraje ariko ikintu cya mbere amasaha yo kuriraho n'ibintu urya ku manywa arya ibintu bikomeze umubiri nimugoroba arya utuntu turi soft tworoshye ushobora kurya uwo mugati uri brown na soup ya intoza ya regime y'ama epinari ni nziza mu mubiri zifite intungamubiri nyinshi muri ya ushobora gukora iyo potaje uriyo gukoresha ikirayi ko kigira amantuza menshi ushobora gukoresha idegede muri ya ntuza hari nk'umuntu kuvuga ibyo bintu ni iby'abazungu ariko ushobora kudakunda potaje ariko urya utuntu turi soft irya izo mboga urye hari abantu barya no kagari nimugoroba ukaba wari kurya ubugari n'imboga zimeze neza cyangwa n'agasupu ariko urira igihe basi unabirye kare nijoro wirya wirara saa tatu ujye ku meza ufata ifiriti iyo firiti ayo mavuta nta hantu ari bujye arakereye ya grese nyine ikindi abamama twikundira kacyayi kararyoha nka ka African tea kararyoha pe ariko ukamenya niba ukunda icyo cyayi kigabanye umenye amasaha ukiri kubera saa mbiri zigere nta kintu wafashe na nijoro ugiye kuryama wibuka unywa kaveri kikira k'amazi ariko n'unywa menshi biratuma ibi bya bitotsi byawe birapfa tuba dukeneye no kuruhuka aya masaha nibura umunani rero iyo utabashije waraye unyweye ibintu byinshi urara ubyuka na ya serivo ntiruhuke neza ubwo ni ukuvuga rero yuko murimo kubyumva yuko inama ni ukugira ngo tubashe kurira ku masaha umenye amasaha uriraho umenye n'ibyo urya siporo uracyayikora iminsi yose ntabwo ari iminsi yose nibura gatatu mu cyumweru aha ndizera yuko rero iki kiganiro cyabaryoheye iki kiganiro urimo kuduha ubuhamya mwambonye uko yanganaga murabona n'ubu ngubu uko angana kandi abimazeho igihe ntabwo ari ukuzamura ibiro wongera ubimanura wongera
ubizamura no kuvuga yuko yewe akantu nkuyemo nakuyemo byinshi ariko inda koko idutegeke kandi twayitegeka twabasha kubaho twabasha kwirinda indwara ukagira n'imbaraga noneho kuba mamaho usanga dusabwa n'ibintu byinshi gukora ibintu byinshi cyarimwe izi imbaraga turazikenera atari ukuvuga ngo uricara bituma ugira ubute iyo ufite ibiro ugira ubute ukaba utabasha gukora ibintu byinshi icyarimwe urakoze cyanee Sylvie ntabwo twarangiza ntaguhaye umwanya wo kuba wagira inama aba mama nibo bakunze kutakaza ibiro ariko dukurikirwa n'abagabo nabo bafite ibiro ukaba watugira inama y'uburyo dushobora kubikora natwe tukabasha kubigira udutips dutoya twakoresha tukabasha kuba twabigeraho mbere yuko dusoza kino kiganiro urakoze inama za mbere ongera wikunde mubyeyi ongera wikunde mukobwa hariho umukobwa uvuga ati rwose ko mbona bitaracamo nzaba nkora regime mbona hari umuntu ugize uko ambwira ariko ngera wikunde ongera wiyiteho n'umubiri wawe kandi iyo wambaye umwenda ushaka iyo ubasha gukora ikintu cyose utahagira wumva uri ukabikorera ku gihe biragufasha pe rero numva icya mbere twongere turebe ku mirire turya dufata mu gitondo saa sita na nimugoroba nkanjye mu buzima nakundaga agakoma ariko igikomo nywa ni ikihe ariko ukamenya uko ubibalansu niba ugikumbuye umenya kandi unywa ikindi iyo utangira siporo kugira ngo ikugirire umumaro ni uko ubanza kuyikunda atari umuntu yigukundishije ngo jya gukora siporo nk'uko nabwira umwana reka gukubagana ubanza wowe wumve ko iyi siporo ubanza uyikunde muri wowe nibwo ikugirira umumaro ariko iyo utayikunda ntacyo yakumarira pe rero gerageza wishakemo kuyikunda kuko uzi icyo igiye kugukorera kuko ari igihe twirara nyine nk'abamama ukavuga sanzi yambarira bubu nyine nta kundi ariko wigira tageti yanjye yo kugira ibiro nk'ibyanjye ariko gira tageti wumve umubiri wawe uri areze ikindi iyo tubyibushye tudegaja nabi tugiramo umuvezi odeur niko navuga ukumva ugakora akantu niko icyuya kimanuka ni ku myenda itoha ahantu hose rero biba byiza nk'abamama twaremewe isuku tugomba kugira isuku rero iyo ibiro ari byinshi birabangama ahantu hose ari mu rugo ari mu kazi ukora uhora uhondobera urushye ariko nk'iminsi nakoraga nkitangira niho natangiye kubona akamaro ka siporo iyo 30 minute nakoze naryamaga nk'akabebe ntasinzira nkumva serivo bameze nk'abayimeshe bagashyiraho n'ikiroso rero siporo ni nziza mu buzima kuraje mu mama kuraje wa mukobwa we n'abapapa nabo kuraje ni byiza ko tugira imibiri iri fit niba dushaka kubaho neza niba dushaka kuramba dukeneye nuko n'imibiri yacu tuyifata neza twikihaga ngo byararangiye barangije kudukwa barangije byose nabo barabikunda ko natwe iyo babonye twiyitaho nabo barabyishimira rero kuba twiyanze nabo bashobora kuvuga ati uyu muntu usigaye yiyanga ahora nta myenda cyambara mu rugo ni umupira wanditseho iki n'iki nibyo yirirwamo n'igitenge mu rugo ongera wikunde ongera umenye ibyo urya managing hari abamama bakubwira ati ngiye nkunda inshyushyu nibura ku munsi nywa litiro tangira basi unywa inusu ubutaha ugabanye nibura simvuze ngo wange kunywa amata nanjye ndayakunda pe kuko umubiri uko uba ukeneye n'iri affaire iba mu mata n'iki ushobora kuyisimbuza akanyama k'umwijima nako kagira affaire nyinshi muri yo ariko nibura umenye ugabanye gabanya quantité mu byo ukora byose kugira ngo niba tuvuge narya nanywaga iyo tukibyararye bakubwira ati mwijage kugira ngo ubashe kubona amashereka ahagije y'umubyeyi mwibebe y'isombe pe turabirya ariko tumenye basi na nyuma
tutangire gupunguza tugabanya kugira ngo twongere tube fit ushaka kutabasha gukora workout nk'izo nakoze za insanity na T25 ariko tangira ku kamarisha kubera n'umugongo wacu urabizi iyo dutwite uba warikurubye bisaba rero uko iminsi ishira ugenda wongera urambuka ni byiza gutangira ku kamarisha ugakora amarisha ahantu hatambitse cyangwa hazamuka amanuka ariko akenshi utangirira ahatambitse kugira ngo umubiri wongere ukangure imitsi yongere ibyuke ubone gukora noneho workout murakoze urakoze cyane Sylvie kutuganiriza uru rugendo wakoze kuko ni urugendo rugoye turabyifuza ariko kubigeraho ni ikindi murumva rero ko bishoboka niba Sylvie byarakunze nabivuze nawe byakunda reka tumufatire imbaraga reka tumwigireho hanyuma natwe tugerageze kwikunda kandi noneho iyo ugabanyije ibiro urimo no kugabanya ibyago by'indwara nyinshi nkuko tujya tubisobanura indwara nyinshi zibasiye abantu indwara nyinshi zibasiye isi urimo kugenda ugabanya izo ndwara zose ugabanya umuvuduko wazo muri wowe urakoze rero namwe mwarimukurikiye kino kiganiro ndabashimiye ko mwadukurikiye kandi ndabasaba kugira ngo nabandi babikoze bigakunda muduhe comment kuri iki kiganiro mutubwire kugira ngo turusheho gufasha nabandi ndabashimiye rero imana ibarinde urakoze nawe